Reka twongere tubasuhuze mwese mukomeje kugenda mubana natwe ahangaha kuri Hot News TV. Reka twizere ko aho muherereye hose mu bice bitandukanye mumeze neza cyane, uri mu Rwanda, uri gota amasimbi, mwese reka tubifurize amahoro y'Imana, ibyiza by'Imana n'uburinzi bw'Imana ko byakomeza kugenda bibana namwe. Tugarutse muri wa mwanya tugenda tubagezaho amakuru abarimo kugenda agaruka ku mbuga nkoranyambaga mu bitangazamakuru n'ibibera aho dutuye. Uyu munsi tukaba tugiye kwigira ku mbuga nkoranyambaga, ariko hagati aho ngaho umuntu mushyashya nawe udukurikiye utari wakora ibisabwa, ihutire gukora subscribe cyangwa se abone kugira ngo tujye tubasha kubana umunsi ku wundi. Nge ndi umuhungu wanyu Mr. Habu Big Baby Mind the Joke, ndabakunda cyane kandi mbahaye ikaze. Nkuko mubona rero ifoto muri kubona ku screen yanyu y'umwana uri mu gikapa, iyo foto ngiye kubabwira ibyayo, ni nko kubarabura. Nukuvuga ngo iyi mpamvu twateguye inkuru, hari umuntu wigeze kutuganiza aratubwira ati hari umuntu wigeze kwiba umucuruzi mu buryo nawe ubwawe utarabukwa. Nibyo byibaga rero tugiye kukubwiraho kugira ngo tujye tugira amakenga mu buzima bwa buri munsi, ibyo tubona byose tubigirira amakenga. Murabona yuko iyi baga, mu ibaga harimo umwana. Iyi baga rero umuntu arayifata akayifunga, yarangiza akayishyira mu mugongo nk'aho afitemo ibintu kandi hibereyemo umwana. Inkuru iteye ite rero? Umuntu yaratubwiye ati umuntu yigeze kugira gutya, yari umujura w'umunyamitwe uteye ubwoba, afata igikapa kinini akubitamo umwana umaje kumenya ubwenge. Wa mwana nyine ushobora kubwira ati uze gukora ibi ngibi akabikora. Arangije aragenda ajya ku mucuruzi yari azi ko afite amafaranga menshi kandi akunda kuyasiga muri butike ye. Aragenda akigera yaramubwira ati ndashaka yuko waba umbikiye baga, ndaza kuyifata mu kanya. Umucuruzi yaramubwiye ati rwose nta kibazo, shyira baga aho ngaho, amwereka hayishyira kuko yararimo kwiyakira abakiriya atavuga ngo reka njye kuyifata. Umuntu afata ya baga ayirambika hariya, naho umucuruzi ntago yamenye yuko ya baga iri mu mwana. Umucuruzi yaje rero kurangiza gucuruza, afata amafaranga miliyoni ze yacuruje, arazibara azishyira ahantu mu gakarito. Ubwo uwo mugabo yari yaracunze ahantu yabika ariko yarabuze uburyo yayafata. Umucuruzi arangije kuyabika arafunga arataha. Arangije gutaha, wa mwana wari uri mu ibaga, hari ibikapa biba bifite imashini zifungirwamo imbere. Umwana afungura ya mashine nijoro, ava muri ya baga, aragenda afata ya mafaranga ayishyira mu ibaga. Arangije kuyashyira mu ibaga, arongera asubira mu ibaga, arongera arafunga, arifungira, anasigaza akantu gatoya gatuma umwuka usohoka. Mu gitondo rero umucuruzi agarutse, umuntu yaje kare cyane ku buryo umucuruzi arafungura nawe ahita afata ibaga. Umucuruzi ahageze yarafunguye, ariko ahafungura wa muntu nawe yamugeze ati nari nakubuze nje gufata ibaga, naje ndakubona. Ndavuga ati ndagutegereza. Umucuruzi agifungura, wa muntu ahita afata ya baga ati kandi mwakoze cyane rwose kuba mwatubikiye, kandi bamucucuye kwere. Wa muntu afata ibaga arirukanka cyane, ubwo ajyanye wa mwana na ya mafaranga ya wa mucuruzi, aragenda ajya mu rugo akuramo umwana n'amafaranga byose. Hanyuma umucuruzi agiye kureba amafaranga arayabura. Ayabuze rero ati umutwe, abura aho yagiye. Ariko biza kumenyekana nyuma uwo muntu wari waramwibye hari umuntu yabyibiyeho ibanga, azi ko azabigira ibanga. Uwo muntu arabivuga, bimenyekana bityo, ariko byararangiye nta kindi warenzaho. Urumva ko rero tugomba kujya tugira amakenga. Niba umuntu akuzaniye ibaga ngo ubike cyangwa se umufuka, jya ubanza umenye ikirimo, kuko biba bishoboka yuko hashobora kuba harimo n'igisasu cyangwa se harimo za magendu, ugasanga kiraguturikanye, cyangwa se baza gusaka babonamo iyo magendu bakavuga bati niwe washyizemo kandi nyamara wowe urengana. Ngayo nguko iby'iyo bage murimo kubona hano murimo kugenda mubona ku screen yanyu. Nimwibaze byinshi n'ibyo ngibyo, kandi ibyo mbabwiye byabayeho. Iyi nkuru iduhe itere imitima yacu kujya tugira amakenga, tumenye ese niki
kiri muri iki kintu ngiye kubika cyangwa se iki kintu ntwaje uyu muntu. Ari igihe utuye umumotari ajyana umugenzi agaha motara igikapu atishyirira aho ngaho imbere hanyuma tugende. Hanyuma umugenzi yagiye yabonye bagiye kugera ku bapolisi asa nk'ugiye kunyara iyazi ko harimo ibintu byabakoraho. Bagahagarika motari, umugenzi avaka vatereka ntihagarike, abapolisi bagasigara babaza motari ibyo afite ibiki byose. Umugenzi yimanukiye mu ishyamba, umugenzi yabona motari nta kibazo bamurekuye akaza akajya kuri moto bakagenda, yabona batangiye gusaka ibaga karenga kure cyane, bakabwira motari ati iki Yesu uyu muzigo n'uwawe wari ugiye gucuruza amagendo kandi ari wa mugenzi. Tugira amakenga rero.